Bakundangiyemo umujyanama mwiza. Njya nkubaza ngo uri hehe, kumbe bagiye kureba ikibuno kubera ko ugenda gifite, kubera ko ugenda gifite. Nshaka kwica umugabo wanjye. Kansara w'ibiriti igare rubaye n'urupfu njyanywe na cross country byaba ari sawa. Aka ni njye wakabyara, ariko karimo karandaburiza muri iyi minsi. Ko mutari muherutse kudusura? Shandi mu myiteguro y'ubukwe bw'umukobwa wanjye, byarancanze nyine, nirirwa ngenda nta invitation. Wowe ubizi uyu Yego. nguyu? Ku Mana yanjye, ntabyo uzi? Maze nicyo kinanzanye kugutumira. Ehe, agiye kurongorwa n'umuhungu uvuye muri Amerika. Ahubwo dore ni ukuzaza muyitwaje, kuko umuntu uzinjira muri ubwo bukwe ntuzaba afite n'invitation. Hey, nuko mbahaye Agiye impundu. gushyingira. Nuko. Ndabatumiye rero, muzatahe ubukwe. Wamenye ibya Tanazi? Yego, Tanazi yarongoye umuzungukazi. Ah, yewe. Uriya nawe byari ngombwa. Cyane, ukuri yakundaga abakobwa b'inzobe, ntabwo yagomba kurongora umuntu utari umuzungu. Yibera iyo ngiyo amakuru, ariko tujya twandikirana nyine, ari aho si neza, nta kibazo. Ahubwo mama, mumbare kuba mbaciye mu ijambo, hari ibintu nari ngiye kugura mu mujyi, ngira ngo nawe reka mukamugana turaza kongera gusubira. Gusa sinari kuguherekeza nkagufasha, mwana wawe? Oya mama, reka nirukanke butarira ngire ibyo ngura. Ntacyo, turabonana, turahurira mu rugo, nta kibazo. Sawa, nishimiye kubabona kandi ni Twishimiye karibu. ubukwe bwawe. Ubwo ndabategereje. Tuzahumura. Yego. Uze gutaha kare, nta mugeni urara ijoro. Ingoma. Nuko nyine umukobwa wanjye yabonye umugabo nyine, umuhungu mwiza, umuhungu mwiza, wongere ngo mwiza, ariko ntaraza nyine, ariko turimo turatanga invitation, arenda kuzaza nawe mu minsi itaha, ubwo nyine muzamubona. Mbese muri make nawe ni ukumubona ku ifoto muri telefone? Bamenyaniye kuri izo mbuga nkoranyambaga nyine, barakundana, bapanga ubukwe. Ah, washye, n'ibyo byateye ubu ni ugukundana kuri WhatsApp, nuko eh? Ariko Patrice, uranyibukije, uribuka ukuntu wanteye gapapa ukantwarira umugabo tuba twarabyaranye umwana? Nkamutwara yewe? Sha, ibyo bintu ntabwo nshobora kubyibagirwa nubwo ndenzaho nkakuvugisha. Uzi ko numvishe ushekeje, ariko bene cya gitwenge giturutse iyo kure sinamugutwara. Mwese ko ari we wanyizaniye, naramugutwaye. Niba yaragukundaga se akakureka kugukunda akankunda, ntabwo nabizira. Ariko yanze. Cyane cyane ko namucaniraga, ariko uzi kiriya gihe, yewe, kiriya gihe. Ariko yanze aba yakururaga abahungu ikabatesha abafiyanse, yagiye hera. Ubu se ubwo urabona nsa nawe? Ariko ibyo ari byose ntugicanye nka mbere, ngira ngo urabona ko iminsi Nyine hazimuwatse, ibyo ni ibintu bisanzwe. Ubu se uzi kubura gucana uri umwana, ukarinda unasaza udacanye? Nacanye ndi umwana, ndirekura ku bantu bose, nkajya mbanyuraho ubona mbacaniye. Umugabo yaragutaye, ashatse undi mugore, ntuze ko wari ucanye yagusigiye. Ntabwo yantaye, yarakeneye kubyara abana benshi. Wabujijwe n'iki se kubabyara? Bibaho, ushobora kuburubura. Bakubwire Patrice, uzuye akaboze. Nizere ko inyana atari iya mweru. Uyu mukobwa wawe ntazatware umugabo w'umwana wanjye. Niko nyiragipfayo, burura umwana wawe ariba nawe. Uribuka ukuntu kera watwibaga? Iki ko nabaga nisubiza ibyanjye mwatwaye. Agapira k'imbeho waba wagatwaye, ukakarigisa agakaramu. Nabaga nishyura ibyanjye, mwabaga mwibye. We wibye ibitabo byacu. Reba rero. Imbaho ntabwo ari we wazibaga. Ku buryo Yewe. kububa nta nubwo wabimenyaga. Biriya byitwa Umwijima wasaga n'umwijima kuri wowe, ntawagutandukanyaga n'umwijima, waragendaga ugacomora ibintu by'abantu. Ibyo si ikinigo, kuko. Imana iri mu kwishaka, habaho inzobe, hakabaho n'ibikara. Wakabimenye. Ariko ibintu byo kwishinza ku bagabo b'abantu ukagera n'aho batwa, uze ko we bagutaye. Umva, wumvise ariko ko bimeze. Ntago yantaye, reba ahantu nicaye di, ubuse yantaye atege. Uzi njyewe ntuyahameze gute? Ngiye gushyingira. Wenda azaza ari umwesikoro. Mwesikoro ntacyo azanyereka ibirori. Ibyo se bishatse kuvuga neza. Mutegereze uzamubona. Singaho ndi. Singutumiye, uzaza. Ngewe ntabwo ngutumiye kubera ko ngukunze, ngutumiye kugira ngo uzaze nkwereke ibirori by'umwana wanjye. Kuri WhatsApp ngo ibiki, ngo dore ifoto. Uzi ko umuntu ashobora kuba ari iki? Reka nkukubite inkuru. Umukobwa yari ikizungerezi, nuko umuhungu akajya akifoza. Untege amatwi, ifungura bitazakubaho nkaguseka sha. Umukobwa, umuhungu akajya yohereza ifoto, yari umwana wo mu bakire, bamutwaye mu kagare we. Hanyuma birarangira ubukwe, munsi w'ubukwe nibwo yabonye umuhungu nyirizina agenda bamukurura mu kagare. Byose ni ikibengero. Iki? Si ikinegu. None nawe wirata ngo ni za makwe, ngo ni za makwe, ngo bamubonye kuri Facebook. Apfa kuba yaranayohereje inkwano, ubu yarakoye 5,000,000 disi we. Ubu wibaza kuko ngaho se ko ndeba unegura ibikara, ko ndeba wajyana. Uzi ko i Burayi habatesheje umutwe. Iby'iwacu birandyohera, iby'iwacu biranyura. Umwana wanjye icyampa ngo azarongorwe n'umuhungu w'inaha, ngira umuryango hafi yanjye, ngira umuryango hafi yanjye. Niba afite imico nk'iyawe amubura ate? Urabona ateye nabi, azamubura kubera iki? Njyewe kugira ngo icyatumye ntwara umugabo ndakira. Imana ikubabarire kuko urarota inzozi zitanabaho, zitanigeze. Inzaratsi zirasaza. Ntabwo zigeze zishoboka. Ubu ntizashaje se akagenda kutongeye kumucishiriza. Umugabo wanjye ndakubwiye ngo ndamufite. Arihe? Arihe se? Amakuru ndayafite. Ntayo ufite, genda umurebe mu cyumba urebe ko atajyana. Ngiye mubura. Umugabo yanyanga akasiga ahantu hasa gutya. Iki se ko ari uko mwari mwarasezeranye afite imitungo mugagabana na divorce? Wakabimenye. Uzi se ngewe uwanjye dutuye hamwe. Wakabimenye se, ureke wewe ugenda nk'umusare wambutse abantu nta ngashyo. Umusare wambutse abantu nta ngashyo. Ndagushinyitse. Ubu rero ngo waruje kuntumira. Ndagutumiye, uzaze urebe mu gisharagati umwana wanjye azaba yicayemo, uzaze urebe banyambika ikamba rya kibyeyi disi we. None se uyu nguyu ubwirwe n'iki Imana itegetse? Ryari ko ndeba asaziye kuyisiga. Ayiwe. Ryari? Urabona uriya wawe wamaze kugira amaribori ku mabere, wamaze kugira amabere agenda yigira kuri buriya niwe nkumi. None se ko abonye umugabo ikibazo kiri? None se undi hari rirare? Ryari se? Iyo umukobwa ageze mu myaka 30 abasigaje iki? Tegereza di. Uzajya kumuraguriza nk'uko wiragurije. Tegereza. Uzajya kumuraguriza nk'uko wiragurije. Ntabwo ibyo bigufasheho. Niba ari ibyanjye n'ibyanjye. Nzaza kuko uri umuturanyi. Uzaze. Nzaza. Kuko ntabwo nakora nkawe. Uzaze. Ese mama wamwihoreye? Anyihorere iki? Barakutumira mu bukwe ntiburaba. Si invitation, si yo nkwano. Ubwiye iki se kuko uzaza? Inkwano uko zaje nashaka bizarurere. Rero ari kugurisha aragashaka, ntabwo ashaka gushingira. Umva, nyumvira umubyeyi uvuga ngo inkwano zaraje, ngo umukwe ntashaka azarurera. Umukwe azaza kuko ntiyategeka. Ngewe icyo nifuza n'umuryango, inkwano yashaka ikanarurera. Nakubwiye ngo inkwano ni urwibutso, si ikiguzi. Wenda umva ugurisha. Ugize amahirwe yawe n'uwo mugore. Ayiwe. Urasa uriya wawe n'uyu wanjye. Urabona ubonye umugabo mbere niwe mwiza. Yego ko mama wakwiturije ubundi ko tuzabireba ukuntu bizarangira. Ariko hari n'amakuru mfite harya ngo uri kansera. Erega inkuru ziragenda ziguruka nta mababa, zigenda mu muyaga. Uyu mukobwa se numvise ngo uramucuruza. Ubwo ngubwo musaza we yaje kugura ahangaha cyangwa se umwana abereye. Hanyuma reka nkubwire, reka nkubaze. Umugabo wawe yaje kugura hano, umwana wawe yaje kugura hano, cyangwa musaza wawe? Haguruka waka akazi, haguruka bwira mu rugo, haguruka mumbane mu ndagushigize, haguruka, haguruka. Nagutumiye uzaze, ndakubwiye ngo haguruka, nagutumiye haguruka cyangwa mushwanyaguze, ushwanyaguze.